Ubundi biga ibyo nakubwiraga, ibintu bimazemo igihe kinini kitari gitoya. Ariko icyo gitekerezo ni cyiza, uzigo ibaze ariko kunshakira umukunzi mukamunteretera, ubundi ngiye ngasarishwa no gushaka aho bukwe bubera. Icyo gitekerezo ni cyiza rwose. Yi, niyo mpamvu ubundi twebwe abaranga twaziye igihe. Iki urabivuga urabizi, ariko ubwo uzi imvune zo gutereta muri iyi minsi. Will you keep quiet? Bigugute se kandi? Umwuka ukubwira ko umukunda nibyo bigoranye. Shaho wabyihoreka ibyo ntibyazanda gukunda bitagitwika muri iyi minsi. Ubu ibintu byose ni inseke. Wa mugani wamuze hejuru. Yabyemera yabihakana, ubundi yabyanze ubundi aribwo gukubita. Uyu mikino ufite ntago uyizi. Ubu kakanya ukeka ko wagenda umwibwirishwa zanda gukunda ugenda umwanditseho ibondo. Urebye nabi yariteramo igisongo rikahita rimeneka nka baro ya buhere. Za zindi za kera. Yesu! Ayuri iki se kandi? Wowe uracyakina. Umva, ushobora gusanga mu nama y'uyu mwaka, ya nama y'abakobwa nyine bajya bakora. Ushobora gusanga mu nama y'uyu mwaka barize ko ibisore byo kuza biratinda gusa bitagira akantu. Nta kindi bazajya babikora. Ni ugukozaho iwa gusa. Indi gashwanyuka da. Nta kidakoze ngo babeshyire pe. Ariko ngiye nkurikije uko mbyumva, niwe utazi gutereta. Usinzi kugira ne? Umva, gatereta kariba kagari kagutangemo raporo ku murenge, umurenge ukohereze irondo, irondo rikiguca urwaro riterura ritereka muri pandagari ijya guparika kuri police bajya bagupeda nk'agapusi. Nta soni igihe aka kanya uje kunsebya nkande, eh? Ugize ngwi. Ndabivuga ngo sowa sowa muhora dusohoka. Uri heretse gusanga muri ruro bagahurura. Bamuhora bazamo amazi cyamuteye kudundura utwe muri ruhurura akabasubiza kuri dundu ubwonko. Kadirije Dorcas na Vestina dore mifasura sido. Abadahwema kudohoka ku mabwiriza yahawe Mose akimanuka ku musozi akababwira ati dore data uduha ibidutunga buri munsi, aduhaye oda yo kuduherekeza aho tugenda duca hose. Izadufasha kumugera imbere tudatambye uduhene n'udutama twacu ngo dukunde turikandagiremo. Akabaregera YouTube ikabereka imiryango ikavuga iti ntabwo ari twe duteza imbere abaririmba ibi bintu. Karirimbira urukiga muri diaspora bakore nk'abari televiziyo Rwanda. Izira makuru y'abarwanya baricaye. Ariko se kuko tutabeshye untukiki. Aha ubwo waririmbaga ariko ucanye muririmba neza. Karirimba ibitabapfa. Niko ngiye ubu ngubu aka kanya ndirimba ibiki. Amba se wongeye ukaririmba se. Ariko ushake kufite akajwi keza. Wende kubwiza ukuri ugiye mu muziki. Ba Sapinizo, ba Hambujizo n'abandi wundi natazi. Umva batabicara kabisa. Ubande? Ba Sapinizo n'aba Hambujizo ntago bazi wowe. Ariko n'abahanzi bo mu Bushinwa. Usu ntabwo uzi bitagizwe ngo Sapinizo ngo Hambujizo ngo mwe ntabwo yize. Shanda yize. Ubwo uje mu muziki. Bose batabatabiruka. Yewe uranyibukije uko zasunyibutse ibuye. Neza neza ubundi ngewe. Uzi ukuntu nkunda kuririmba shaho. None ngewe mbere hari igihe nigeze kuririmbira umuntu shaho kubera ukuntu ndirimba neza. Nararirimbye umuntu arahwera, undi muntu ari muri ruhande. We kubera ngo yarakomeye cyane yarera n'ikingira. Nyamara we yavuye imyuna yonyine. Ngandirimbira numve. Will you keep quiet? Uzukora nshyi wanjye gerawe. Nkwicishije ibyishimo. Nimwe nkwicishije ibyishimo rwose. Umure ni ibintu bikunze kubaho cyane buri gihe ndirimba. Buri gihe ndirimba abantu mbicisha ibyishimo ngewe. Karirimba amapera mu binyuguru. Warongishije ibyishimo ahubwo ugiye kwincisha urusaku. Basi sorry. Gasorere gusa. Nuko tutwamaje gupanga aho turi bujyane. No bundi uri kwijyana do. Mbabarira rwose ntiwisubire. Mbabarira ntiwisubire reka tugende rwose ahubwo mbabarira tugende. Ntiwisubire nakwisubira birimo rwose ahubwo tugende. Salama se petit. Poa grand frère. Sisi wawe arimo. Uwuhe se? Ako se ntabagireka kugorana koko. Ubu ntago uzi umudaduba ngaha w'inzobe ukuntu muremure w'ibinyo. Umudadu ufite ibinyo. Mbega ibinyo we. Ariko se ubundi wowe ubundi ujya urwara ibiki? Sha nyine njyewe ubundi nkunda kurwara umutwe, nkarwara inzoka, nkarwara inkorora, nkarwara malaria. Oya sibyo nshaka kuvuga abantu. Ubu nkaberega mu gihugu ahutagura hariya yari bikenewe. Uzi iki se kandi? Hari ubwo ubonye mvuga ivanjiri nka Papa Benedicte watoje itorero rye gutuza rigatumbira ijuru, ijana n'ijambo bigahabwa abajura ijambo ryayo. Umva basi ngo kariya kararabo. Gahagarika ugasugiro k'agasozi gasurwa n'abatsinzi n'abasazi. Yibagiwe n'abanyarugomo. Kagomera igoma baguhondagura agahanga gahinduke nk'igitunguru, amazuru yawe azengurukwe n'amazungumuzo y'abana bazayira. Andorera we. Kanana ku gitoki. Nutiri urutoki mu nama yiga ku iterambere. Bagwagutse basanga ubwonko bwibagiye mu rugo. Umubwire rero nukomeza kunuka ibintu mpamagara ubwo azi kubyikorana wenyine. Oya mbabarira rwose, ibyo bintu byo kwisubiraho ntabwo byari birimo. Nta nubwo nongera kugutuka, ahubwo ngwino dukore ibyatuzanye rwose. Twihangane rero tugiye kuvugana nka ku ruhande, twihangana nyine tu. Nta kibazo. Ahubwo se uwo mwararimo? Uwuhe se kandi ko ari benshi? Ariko nawe urasetse. Ubu se naguze icyana kibangaya cy'amano mbega we. Yobe mumu. Ni wa mwari w'inzobe imwe Imana yaremye imutatse mutanaze ufata muri bori mu ntege. Ese yaba arimo? Muravuga Queen se? Nuwo neza. Uwo mwana afite uwo mwana afite ibyicarizo. Icyo nzi cyo nawe ukimubona yebo we ukimubona. Box irahita icika, ahubwo akira ngo amafaranga ujye kugura indi. Mbwira nimero yawe vuba nkohereza amafaranga uhita ujya kugura indi box. Apostle, we hear of this. Wamutubwiye ko tumushaka se? Uramushakira iki se? Ariko ibyana by'iminsi noneho byaribonye. Ubu nkawe urinde utubaza ibyo bintu koko. Umva genda umubwire ngo ni wa wundi baherutse ku Yes we. Mushaka. Genda umubwire. Ariko naramukubise. Ndabyibuka. Umwana yaraje. Atahatabasha kugenda sha. Atahatabasha kugenda. None ukuntu afite nk'igipopo cy'ikigoryi. Igipapa cy'ikigoryi ngo yakibeshye ko yatsikesha. Ikibeshye ko yatsikeye ngo kirabyemera. Ese sha umuntu ari kugenda amaguru atabasha no gukora naho agenda yitwara nk'igikeri. Uwo muntu yari yatsikije iki? Amaviso wayatsikiza. What? Papa we ni ikigoryi. Umva. Petit frère, genda umubwire mwana agabanya ubugoryi aho ngaho. Timwagize gute? Bombo clap. None se abana b'imyaka 9 muri iyi minsi basigaye bagira ubwanwa. Wapi? Ubwo bisobanuye ko ari papa we. Nawe kuko kuvuga. Ata tubabare mu nako mubyeyi tubabare. Tubabare no kuri ntabwo nawe n'ikiba nawe no kukibuka no tubabare no kuri. Wambabariye koko ngiye ko ndi n'isugi. Burinyi? Isugi. Kibaba we. Basore banjye. What? I am finished. Munyemerere mbahuze na basaza ba Queen. Munyinjirize zino ngegera sha. Yego viye. A few moments later. Ariko se ntuwe kuri kurira wabaye. Nta muntu wanze gukora sapu. Yanze kuyikora se. Ndabona yanze gukora narayitwe. Wayikoze.